tuzahora. Niba ziteka nka buri gisubizo ese ku imyaka ibaye myinshi tuguweho nisha n'ubwoko bwacu ubwo twabura ababyeyi inshuti abavandimwe abana ayo maraso y'inzira karengana agateshwa agaciro amahanga arebera maze abakuze iryo tsembatsembe kuri none bakaba bidegembye ninde uzaturenganura ninde uzatuvuganira ariko uko biri none siko bizahora iyaturemye dufiteho umugambi kandi iratuzi ndetse ngo yaduciye nk'imanzi mu biganza byayo ngo izaturemera Mose azari umucunguzi azari utuvuganira azari uturenganura inshuti mwasigaye imfubyi n'abapfakazi muriho nimureme mushikame ndabarema mu ibyiringiro yuko uko biri none siko bizahora hari igihe tuzabona abadusize kubabara bitakibaho kurira bitakibaho kandi iteka tuzahora tubibuka tuzahora